Niba ushaka icyubahiro seriva benshi. Kubera uko useriva benshi niko wubahwa cyane. Ntabwo icyubahiro kigirwa n'umuntu wirukaniye abantu kure. Iyo ngiyo ni imitekerereze ya muntu. Umuntu we yashaka icyubahiro hano muri human thinking. Iyo umuntu ashaka icyubahiro akora ku buryo nta muntu umwegera ngo batamumenyera. Imana yigeze kunyohereza ahantu gutangiza umurimo w'Imana muri misiyoloji. Ndakora nshyiramo imbaraga nyinshi. Kandi iwacu ntitwari twarahuye n'ubukene. Ngezeyo rero mpurirayo n'ubukene, imyenda irashira. Niga gutera ibintu by'ibiraka ku myenda. Kandi ari ubyidodeye nta muntu wo kubidoda waruha. Mu rushinge nkadoda hano. Noneho ngasigara mfite isoni, ndahagarara imbere y'abantu bumva ijambo cyangwa barareba ipantaro uko imeze. Noneho igitangaza nta muntu wayibonye. Ninjye wari uyizi gusa. Njye nkajya ngenda senga Imana nyibwira ngo Mana unkojeje isoni, aba bantu baravuga ngo iki. Imana yaduhamagaye kuyikorera, birabanza biba muri twe bitagaragara, ariko hashize umwaka bigiye ahagaragara. Imana ishimwe cyane. Kandi buri umwaka umwe ntimugire ngo usa naho ari mutoya, ariko ni na munini cyane. Iyo urimo ukoramo ibyiza uba munini, kuko ibikorwa bishobora kuruta ya minsi 365 abantu babara. Ariko nanone ushobora kuba muto ugihe wawupfushije ubusa, ukaba nta kintu wawukozemo. Natekereje mbere yuko tujya gusoma ijambo ry'Imana tugiye kuganira, kugira ngo mbwire ba Francine na Pasteur Desire batuyoboye muzirikane ko ubu Imana ubwo twayimenyereje ko buri mwaka duhurira aha, ubwo bikwiye guhoraho. Ibi bintu by'umunsi umwe ubwo nyine buriya mu ijuru bo ifoto bayifashe, buri mwaka bazajya bategereza ko haboneka indi foto isa n'iyi ngiyi. Uwitwa Herukana, umugabo wa Hana, ngo niko yabigenzaga buri mwaka. Ngo buri mwaka yari afite ukuntu yamenyereje Imana ibitambo, kandi nimwiba mubyibuka Samweli niho yaturutse. Bari bajyanye ibitambo, ngo byari ibintu bikorwa buri mwaka. Natwe rero tujye tugira ibintu bihoraho. Hari igihe tuba turi mu bihe byiza tugatangira ibintu, uko tugenda tubimenyera tukagenda tubihagarika. Ubundi nicyo gikunze kuduca intege muri aya matorero yacu y'abarokore. Abarokore batangira n'ibyiza byinshi, ariko uko imyaka ishira bigenda bigabanuka, ugasanga nta consistency iba mu bintu byacu. Rero ibintu byacu bikwiye kubakwa bigahoraho, bikaba ibintu bihora byubakitse. Tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana muri Evangile ya Yohana, yanditswe na Yohana, ibice bitandatu. Turasoma umurongo wa 28 n'uwa 29. Turaza gusoma nanone mu rwandiko rwanditswe na Yakobo. Turasoma ibice bibiri, naho turahasoma 20, umurongo wa 14 n'umurongo wa 18. Aho hantu ko ari habiri. Yohana ni ibice bitandatu, umurongo wa 28 n'uwa 29. Yakobo ni ibice bibiri, umurongo wa 14 n'uwa 18. Tuganire ku gukorera Imana. Dusome. Baramubaza bati, ndimo ndasoma mu Kinyarwanda, tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Ni Yesu babazaga. Arabasubiza ati, umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Amen. Baramubaza bati, tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Agiye kubasubiza arababwira ngo umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Amen. Yakobo rero, muri Yakobo ibice bibiri, umurongo wa 14 turasoma n'uwa 18.
Mbese bene data byavura iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora. Aha ndaza gukenera ko musomera no mu kirundi nkabyumva neza, nkumva ko bisa ndabikunda. Mbese bene data byavura iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora? Bene uko kwizera kwabasha kumukiza. 18 ahari umuntu yazavuga ati wehoho ufite kwizera, jyeweho mfite imirimo. Nyereka kwizera kwawe kutagira imirimo, nanjye ndakwereka kwizera kwanjye kugaragazwa n'imirimo yanjye. Amen. Ninde muntu ugiye kudusomera mu kirundi aha muri Yakobo cyane byamara ikigali ne data? Namba umuntu avuga yuko afise ukwizera atabikugwa akora, mbega uko kwizera koshobora kumukiza. 18 kumunzi yavuga ati wewe ufise kwizera, njye ufise ibikogwa. Nyereka kwizera kwawe kutagira ibikogwa, nanje ndakwereke ukwizera kwanje guserugwa n'ibikogwa byanje. Amen. Numvise birasa no mu Kinyarwanda neza. Hanyuma nababwiye ngo ndashaka ko tuvuga mu kanya gato ku gukorera Imana, duhereye ku cyo Yesu yavuze ku gukorera Imana. Aha Yesu muri iki gice cya gatandatu cya Yohana, Yesu yahigishije amagambo akomeye menshi ntashaka kugarukaho, ariko anavugamo gukorera Imana. Abayuda nibo baje baramubaza iteraniro ryari imbere ye ngo dukore iki kugira ngo dukore imirimo y'Imana. Bo bumvaga ari na myinshi, bari bayigize myinshi. Yesu agiye kubasubiza arababwira ngo umurimo w'Imana nguyu, ashira awugira umwe, aravuga ngo nuko mwizera uwo yatumye. Kandi umuntu uwo ari we wese hano n'ahandi ashobora kwibaza ngo nakora iki ngo numve ko ndi umukozi w'Imana, nkorera Imana. Imirimo y'Imana tukumva ni myinshi, ariko buryo umurimo w'Imana utangirira ahantu hamwe. Nagira ngo mbatangarize ko burya gukorera Imana nicyo twaremewe. Uko ubumbye ube mugufi ube muremure ube inzobe ube igikara, ukuri Imana yakuremye bijyanye n'icyo ishaka kuyikorera. Buri uburyo turemye ya za opportunity wagiye ugira ukiga, biriya byose byabereho kugira ngo ukorere Imana. Ni ibikoresha Imana yaguhaga ngo uyiserive uyikorere. Tubereyeho gukorera Imana. Iyo urebye Yeremiya, Imana imuhamagara mu gice cya mbere cya Yeremiya. Yeremiya yararimo arwanya kuba umuhanuzi, ntiyashakaga kuba umuhanuzi, kuko Yeremiya yavukaga mu muryango w'abatambyi. Mwebwe umuhanuzi muvuga umuvugishwa, sibyo? Yeremiya rero yashakaga kuva muri iyo ministeri yo kuba umuhanuzi, siyo yashakaga. Yashakaga kuba umutambyi, kandi umuhanuzi n'umutambyi mu Bisirayeli byari bitandukanye. Umutambyi ni umuntu wicara bakaza bamusanga, kandi umusanga akaza yikoreye, akaza afite icyo azanye. Kandi kuba umutambyi wabigirwaga na kavukire, si uko wabaga uri umusipirituweri upfa kuba uvuka muri uwo muryango w'abatambyi gusa. Urumva nta kintu wasabwaga, ni ukwicara bakajya bazana ibimasa, bazana inyama, bazana amafu, kandi aribo baza kugushaka uwo utajya kubashaka. Mu gihe umuhanuzi yari umuntu ujya gushaka abantu aho bari, ndetse nabwo bamuvugiriza induru batamwishimiye, buri gihe avuga ibintu binyuranye n'ibyo abantu bashaka. Yeremiya rero aravuga ati yo sinshaka kuba umuhanuzi, ndashaka kuba umutambyi, n'umuryango mvukamo urabinyemerera. Mu gihe Imana yo igiye kuvugana na Yeremiya, yaramubwiye ngo nakumenye ntarakurema, ngushyiriraho kuba umuhanuzi. Numva ngo akiri mu nda ya nyina, ngo Imana yari yamuremye nk'umuhanuzi. Murumva nari ndimo mvuga ngo gukorera Imana burya nicyo twaremewe. Yeremiya ngo ukuntu Imana yari yamubumbye yamuforumye, yari umuhanuzi. Muzi ko yagize impaka nyinshi kugeza aho Imana imujyana mu nzu y'umubumbyi, muri atoriye umubumbyi ahabumbye.
ngo inere kuko ntafata kibinda kakibumba neza cyaba kibaye uko adashaka akongera akagisubi akakigira ibumba nanone akongera akagikata neza akakigira uko ashaka iramubwira ngo nawe nuko umeze mu biganza byanjye tubumbye dukoze bijyanye n'ikimana ishaka ko tuyikorera icyakora hari ukuntu umuntu avuka akabanza agaca akadevia akadevia uwo mugambi w'Imana akagenda agakora ibyo ashaka ahano mu isi uko abyumva ariko umugambi n'ikimana yakuremeye kiba kigutegerereje ahantu kiragutegereza igihe uzinjirira muri Kristo umunsi uzakirizwa umunsi uzizera Yesu uzahita usubira mu mugambi w'Imana uzasanga umugambi wari ugutegerereje muri Kristo Yesu nuko buryo ukuntu turemye ibidukorera Imana si ibyo duhimba ahubwo byakozwe kera biradutegereje niba utaraza waracyererewe niba waraje bihagararemo neza kuko si ibyo uhimba si ibyo uvumbura ahubwo bini ibintu bigutegereje wowe ngo bigenderemo bahakagero ko umugabo witwa Paul Pawulo murabizi ibintu yakoraga akorera idini ashyiramo imbaraga nyinshi ariko nimureba mu bice cyenda by'ibyakozwe n'intumwa akizwa uwitwa Ananiya yanze kujya kumubatiza aravuga ati abwira Imana uragira ngo anyice ntuzi uko ameze n'abantu yishe atangira gutanga n'ibimenyetso byabo yishe Imana iramubwira ngo uriya ni igikoresho nitoranirije ngo nzakwereka ibintu azakora umugambi w'Imana wari utegereje Pawulo arimo urwanya ahubwo arimo arwanya abera umugambi w'Imana umutegereje ahantu i Damasiko ahuye na Yesu ahita yinjira mu mugambi atangira kubona ibyo yahamagariwe tugenda mu isi hari umugambi udutegereje twaremewe gukorera Imana Imana ishimwe ntabwo ukwiye kwiyumva nk'umuntu w'agaciro gake oya burya bya bindi byose Imana yaguhaye niba yaraguhaye kuvuga neza niba yaraguhaye kuvuga imvugo iruhura yayiguhereye kugira ngo uyikorere niba yaraguhaye kubura umuntu abandi bibonamo biyumvamo vuba buriya ntabwo byizanye iriya ni feva y'Imana yo kugira ngo uyikorere kugira ngo usohoze umurimo wayo gukorera Imana rero ntabwo ari ukuyitera inkunga kuko irihagije ifite byose ahubwo ni reconnaissance y'ineza yatugiriye ntabwo dukorera Imana nk'umukene ukeneye gufashwa cyangwa umunyantege nke tugenda dusunika oya ahubwo ni reconnaissance tumeze nk'abantu bari mu mwenda tudashobora kwishyura mu buzima nubwo twajya dukora ijoro n'amanywa ibindi byose bigahagarara ntidushobora kwishyura umwenda turimo kuko Imana niyo yabanje kudukorera kandi ikora byinshi twebwe tudashobora gukora ngo twishyure ni reconnaissance rero ntabwo gukorera Imana nicyo cyatumye Pawulo yandikira Abaroma aravuga ngo nuko bene data turabinginga Abaroma 12 ubwo mise nsoma umurongo wa mbere ubwo niho nkomere ngo turabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu kubw'imbabazi z'Imana niba turokonesa imbabazi twagiriwe nidutange imibiri yacu ibitambo bizima byera bishimwa ngo niko kuyikorera kwacu gukwiriye iyo ukorera Imana utamenye ko uri mu hokonesa utabikoreshwa na reconnaissance burya uba wataye umurongo wo gukorera Imana dukorera Imana kuko ntabwo nta bundi busonga nta bundi butware nta bundi buhanga ahubwo turi abantu bishyura ideni kandi ideni tudashobora kubona ikintu turyishyu turi abantu barimo ideni riremereye hanyuma nivugire gusa ku bintu bitanu dukwiye kwitondera mu gukorera Imana cyangwa se byo kwitabwaho hanyuma ngane ku musozo icya mbere ndagira ngo mbabwire ko gukorera Imana ariyo ntego yawe yo kubaho nibyo biha
ubuzima bwawe papasi y'ubuzima bwawe intego yawe yo kubaho burya n'ukugira ngo ukorere Imana icyo kintu kidevie ubaho nabi umera nk'utarabayeho muranyumvise nubwo ari ijambo rikomeye muranyumvise Yesu yabivuzeho avuga amagambo akomeye aravuga ngo kuko ubwo ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura ngo ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza azabukiza umva iyo umuntu ashaka kurengera ubugingo bwe arabwemvestisa mu gukorera Imana iyo ushaka iyo waburengeye iyo ushaka kuhesha agaciro ubwemvestisa mu gukorera Imana ngo iyo rero ubuyiprivye ukabugundira ukabukomeza ngo niho ubu butakaje aka kantu urimo murakumva aya ni amagambo Yesu yavuze umuntu wese ufata ubugingo bw'akabwiboheraho n'igihe cye n'iby'Imana yamuhaye akabigira ibye ngo burya babitakaje ariko ubitangiye Imana ngo burya babyongereye abashoye ahantu heza Imana ishimwe cyane mu cyongereza bagira amagambo biravuga kubaho habaho ijambo ryitwa living cyangwa se existing ibyo bintu bibiri biratandukanye umuntu wese wabaruwe ufite igihe yavukiye uwo nyine mu coexist nyine uwo yari exist ariko living iyo ni ukubaho hari icyo umaze ni ukubaho hari icyo ubuzima urimo ubumarisha ni ukuvuga ngo hari abantu n'uyu munsi bakiriho kandi tubizi ko bapfuye kubera icyo bamarishije ubuzima bwabo hari abantu bakiriho mu mitima yacu kubera uko bakoreye Imana badashobora no kwibagira ubuse twava ha tutavuze Pawulo bikemera ubu ngerageje no kurwanya ngo Pawulo ntaze mu kanwa ntibyakunda ntabwo nava ku ruhimbi ntamuvuze kuko araba n'ubu aracyahari uwo rero wari mararivinga n'ubu ngubu ariko hari abantu begisitinze byarangiye baheruka gusa mu bitabo by'ibarura gusa niho bari ko babaye Imana idufashe tubeho twubake kubaho tubereyeho Imana niho kubaho kwacu bizagira sansi icya kabiri gukorera Imana nicyo gihesha agaciro ko hejuru igihe cyawe ubu buri muntu wese anafite igihe yaziye mu isi n'igihe azayiviramo icyo nta kintu twakora ngo tugihindureho dufata silence z'ubuzima tukajya bindi byose ariko nta na kimwe gihindura igihe waha kugira ngo rero uheshe igihe cyawe agaciro ugishora mu gukorera Imana uzi ko hari abantu bakoreye Imana bakabaho n'igihe gito ariko uyu munsi bakibuka igihe kirekire bakanazirikanwa igihe kirekire ntabwo najya gutanga ingero twarara hanga ariko mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 murongo wa 58 haravuga ngo murushaho iteka gukora imirimo y'umwami mu kinyarwanda niko havuga ngo kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami ni ukuvuga ngo igihe cyacu iyo tugenda turushaho aho kugira ngo dusubire inyuma tukagenda turushaho kucyemvestisa cyangwa kukibyaza umusaruro mu gukorera Imana ngo buriya tuba duhesheje igihe cyacu agaciro ko hejuru muzasanga abantu bakoreye Imana igihe cyabo mu kukirangiza nta bwoba bari bafite uzi ukuntu Pawulo yandikiye Timoteyo yaramubwiye ngo ngiye maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro murumva umuntu wabyaje agaciro igihe cye nta bwoba yari afite bwo gupfa aramubwira tuzane ibitabo uzane n'ibyimpu kandi bamubwiye ko bagiye kumufungira hehe muri frizeri aho hasi mu bukonje bwo mu rwego rwo hejuru azi yuko rwose atazongera no kubonana n'abantu aramubwira atari kubugeweho narangije urugendo narwanye intambara nziza yo kwizera ibisigaye mbikiwe ikamba ntabwo yavuga ngo ubusinzi urwo ngiye kuzapfa niba nzapfa nte niba nzanashyingurwa ibyo ntabwo cyari ikibazo kuri Pawulo yaramubwiye ati ahubwo ubugiye narangije urugendo narwanye intambara nziza
umuntu wakoresheje igihe cye neza agenda neza n'ukuri nta bintu byo gutera imigere no kurakara ati bya yamahema nabohaga dore hari abasuzuguye ntimuzayabahe ntazagira ungira mwe ntabwo ibyo byari ikibazo ariko twebwe kubera gukoresha igihe nabi usanga umuntu aribwo ashaka kubirya ngo abimare ubyo utariye kare se urabirya icyo gihe birashoboka urakura hehe gifu ikindi gukorera imana nibyo bituma urushaho gusa na yesu umundi buriya ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi dushaka turushaho gusa na yesu kuva wa munsi twihanaga kugeza umunsi tuzagira hano mu isi nta rundi rugendo turimo ni ukugenda dusa na yesu noneho rero iyo uri mukorera imana bigenda bituma urushaho gusa na yesu yesu yaravuze hariya muri Mateyo 20 igice cya 20 umurongo wa 27 na 28 yaravuze ngo kandi ushaka kuba uw'imbere muri mwe ajya aba imbata yanyu niko mu kinyarwanda havuga mu kirundi imbata ubwo ni iki yego ngo nk'uko umwana w'umuntu ngo ataje gukorerwa ngo ahubwo yaje gukorera abandi iyo turimo dusavinga abandi tuba tugenda turushaho gusa na yesu kuko ngo na yesu ntiyigeze aza ngo bamusavinge ahubwo yaje ngo asavinge abandi iyo umuntu rero ajya gusavinga akumva biramuvuna buriya gusa na yesu biba bikiri kure biba bikiri kure umuntu usavinga akumva biri otomatike mu maraso ye ujye umenya ngo ndimo ndagenda ndushaho gusa na yesu ariko niwumve amafureshe yose akureba uzamenye ko sinzi uwo musi uwo ariwo yakobo we muri uriya murongo twasomye we yari pronosheje neza aravuga ngo umuntu ufite kwizera gusa akaba yizera ko imana iriho ikaba ari imwe rukumbi ngo n'abadayimoni nabo ngo niko bameze mbese ubwo aba ari petit frere wabo nta hantu baba batani si n'abadayimoni niko bameze ubwo rero iyo utari musavinga imana ubwo busa nyine nk'abo bagaramfurere bameze batyo abo babitangiye kera niwumva gukorera imana bikuremerera bikwiye kugenda bikorohera ugenda urushaho gusa na yesu twihute gukorera imana nanone niryo banga ryo gukomera no kubahwa buriya mu kigiriki ijambo inshinga diakoneo ariho haturutse diakonosi cyangwa umudiakoni abaya twita abadiakoni bivuga ni serivire n'ungu serivu noneho Pawulo yandikira Timoteyo amubwira iby'abadiakoni yaramubwiye ngo abakora iyo diakoneo neza ngo bibonere icyubahiro kuruta abandi bantu bose niba ushaka icyubahiro seriva benshi kubera uko seriva benshi niko wubahwa cyane ntabwo icyubahiro kigirwa n'umuntu wirukaniye abantu kure iyo ngiyo ni imitekerereze ya muntu umuntu we ashaka icyubahiro hano muri human thinking iyo umuntu ashaka icyubahiro akora ku buryo nta muntu umwegera ngo batamumenyera naho twebwe dushaka icyubahiro muri sanse y'imana uko yabikoze ahubwo abantu bagomba kukumenyera bakakwifuza bakakwegera yesu we yegerwaga nabo na sosiyete yajugunye none murabona yarataye icyubahiro ubu yaragitaye ahubwo aragifite n'uyu munsi iyo tumuvuze twumva twashyira amavi hasi kubera iki yasavinze benshi nawe niba ushaka icyubahiro ibanga biri mu gusavinga cyane savinga benshi kingura urujya abantu bakwegere savinga ijoro n'amanywa nibwo uzabona icyubahiro gukorera imana rero niryo banga ryo gukomera niko yesu yatubwiye ngo muri Matayo hariya 20:25 aravuga ngo muri mwe siko biri ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe ajya aba umugaragu wanyu ajya abasavinga niba ashaka kuba mukuru icyubahiro cy'ukuri rero kibonerwa mu gusavinga cyane soreze ku ka 5 gukorera imana bifite ingororano mu isi no mu ijuru ntabwo ntimwiganyire ngo mwakoreye imana
hari igihe gukorera imana bidahita bigira igihembo cy'uwo mwanya aho rero abantu barahibaza rwose imana yigeze kunyohereza ahantu gutangiza umurimo w'imana muri misiyoloji ndakora nshyiramo imbaraga nyinshi kandi iwacu ntitwari twarahuye n'ubukene ngezeyo rero nkurirayo n'ubukene imyenda irashira niga gutera ibintu by'ibiraka ku myenda kandi ari byo byidodeye nta muntu wo kubidoda waruha mu rushinge nka doda hano noneho ngasigara mfite isoni ndahagarara imbere y'abantu bumva ijambo cyangwa barareba ipantaro ukwimeza noneho igitangaza nta muntu wayibonye ni njyewe wari uyizi gusa njyewe nkajya ngenda asenga imana nyibwira ngo mana unkojeje isoni ubu aba bantu baravuga ngo iki nyuma ubwo nabimenye aho naje kubaha ubuhamya bakajya babona ngo yo ngo ya pantaro yawe disi turayibutse ntayo babonaga nabo babyumviye mu muntu ahe ndimo shinga ntayo niho babyumviye uzi ko ya pantaro yawe tuyibutse ubwo iyo twabaga turi mu masengesho nijoro njyewe niho najyaga kuyifura nkayitera ipasi nijoro yahoraga irimo ipasi umukunzi umeze gutya ariko byari mu rwego rwo kuyanika ntabwo ari gukunda ipasi ko hari ukuyanika kuko yari nagiye rero gusenga imana nyisaba imyenda mfata amasengesho ndavuga nti mana rwose ibi bintu birankoza isoni nk'umukozi wawe mpa imyenda imana irambwira ngo ninicishe bugufi ubundi umuntu ufite ipantaro iriho ibirako bwe yaca bugufi akamera gute ni ukuyisiga mu rugo irambwira ngo ninicishe bugufi nakuyemo ikirere naje gukuramo ko ubwibone mu kirundi ubwibone mu bwitango iki naje kumenya ko ubwibone burya ni ukutanyurwa n'igihe imana igushyizemo ntabwo ubwibone ari bya bindi iyo tuvuze ubwibone bahita bareba abantu bameze neza abatunzi ko ari bo bafite ubwibone ariko ubwibone burya iyo utarimo ushaka kuba mu gihe imana igushakamo uba uri umwibone hanyuma imana yarambwiye ngo ntiyigeze inambwiramo n'umwenda yarambwiye ngo izashyirwa hejuru mu isi ngo no mu mahanga yose ubu rero naje kubyumva ubu ntabwo nshobora gusengera umwenda rwose ubu ntabwo nakirirwa nsengera umwenda nkubona ntasinze ubwo rero igihe cyo gushyirwa hejuru ubwo cyari kigeze ariko icyo gihe cyari igihe cyo kwambara iyo pantaro kandi nkambara ubwiza bw'imana ntibayibone ni iki imana yashakaga nicyo gihe imana yanshakagamo nari ndimo mbabwira rero ngo gukorera imana bifite ingororano mu isi no mu ijuru yesu yabwiye abantu hariya muri Mariko igice cya cumi murongo wa 29 n'uwa 30 arababwira ngo yesu yarababwiye ngo ndababwira ukuri yuko nta wasize inzu cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa amasambu ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza utazahabwa ibibiruta inshuro ijana muri iki gihe cya none ari amazu abisubiramo ari bene se ari bashiki be na ba nyina n'abana n'amasambu ngo maze mu gihe kizaza agahabwa n'ubugingo buhoraho gukorera imana bifite ingororano hano bikagira n'ingororano yo mu gihe kizaza mbese ubu turimo turashora turimo turabiba kandi ubibye iryo ni ihame ry'ubuzima ubibye arasarura kandi umuntu abiba bike agasarura byinshi iyo ugiye kubiba ujyana ku biro ariko iyo usarura aba ari amatoni ntabwo rero turimo ntabwo turimo dukina nta nubwo dukora ibintu twikinira ahubwo ibi turimo turabiba tuzanabisarura kandi tuzasarura hano mu isi dusarure no mu ijuru hari ahantu hantangaje hamwe gusa ngiye kuvuga uzi ko yesu yavuze ngo umuntu azahabwa azasiga nyina ahabwe ba nyina mu gihe twebwe tumenyereye ko umuntu agira mama w'umwe ariko yesu we atanga na ba mama none se ubu ngubu ko naje hano mwagira ngo nijye witayeho muri byose nasanze hano hari ba mama
niyo naba nasize umwe mu Rwanda hano nahasanze abandi kandi noneho baba benshi kuruta umwe nasize buriya Yesu afite ukuntu imibare ye ari imibare minini cyane ntabwo duhomba yo dukorera Imana tuba twabibye ahantu wunguka hanyuma rero muri kuri conclusion ndashaka kubabwira ngo mukunde gukorera Imana gukorera Imana bibe icyifuzo cyanyu bibe passion yanyu ibe gukorera Imana kandi muzasanga ntabwo muzicuza nta na rimwe muzicuza nge natangiye gukorera Imana ndi muto ndi mu wa gatatu wa secondaire ntabwo ndicuza na rimwe kandi ntumugire ngo nuko ibintu byahoraga bigenda neza oya ntabwo byose byari byiza n'intambara zirimo ariko nta ntambara irantera kwicuza kuko nabonaga muri za ntambara atari ryo urwana Imana indwanirira rero mureke dukorera Imana ikindi ni dukorera Imana dufite umwete dufite zero ntidukorera Imana mu gihe cyacu gisagutse kuko hari ikosa dukora tugashaka gukorera Imana mu gihe gisagutse kandi Imana ntigikunda kuba ku mwanya wa kabiri uwo mwanya no buriya hari abantu bagira ngo twifashishije urugero rw'imikino buryo Imana ntabwo ikina mu majonjoro ikina finali gusa niyo mpamvu uzasanga mu majonjoro uri wenyine ukagira ngo yarakuretse ukajya ubona kuba ikipe yatsindwa abayimerera nabi yanganya ibyo si ikibazo ipfa kuba izagera kuri finali gusa kandi ikaba ari itwara igikombe hari uhita wibuka ngo yahushije penaliti yabahushije penaliti barabyibuka ipfa kuba itwaye igikombe bose baba bavuga igikombe nta muntu wibuka ko hari uwahushije penaliti ko hari uwo bahaye ikarita itukura ibyo nta muntu ukibivuga biba byarangiye hari igihe twebwe dushaka gukinana n'Imana tuyibwira ngo ngwino mu majonjo nimutsindwa se nayo ibitsinzwe se izaza kuri finali gusa izaza gukina kuri finali hanyuma rero ntimucike intege ku byo murimo mubona bibaca intege mu gukorera Imana oya ibyo nibyo mu majonjura nyine byo bibamo muri kwa kundi nyine muri competition mo hagati bibamo anije batangira bagutsinze igitego kije ku munota wa undi wa nyuma kigahita gihindura ibintu bakavuga ati igikombe gitashye ubwo rero Imana iza ku munota wa nyuma kuko ni ukenewe y'imbere yose ibyo mwakoze imbere wa nyuma uhita uhindura byose Imana ishimwe rero nimukunde gukorera Imana ijambo ry'Imana riratubwira ngo nitugire umwete ngo kubye umwete mu Baroma 12 n'umurongo wa 11 aratubwira ngo kubye umwete ntitube abantu bari inyuma ahubwo duhore turaba imbere hari igihe usanga abantu bakorera Imana wareba umwete abo mwisi bafite ugasanga baturushije muza abantu bakorera Satani imbaraga bashyiramo abantu bakorera Satani bashyiramo imbaraga umuntu yigeze kuza kuturokirita nkiri muri secondaire ntarakizwa cyo gihe nari nko mu wa kabiri cyangwa mu wa mbere haza umuntu bari bariya baba magicien ashaka kugira ngo atwinisiye natwe atwinjizemo uziko yatwoherezaga n'amafaranga mbona inoti ya 5 yo mu Rwanda muri za 80 na bwambe yabaga aratunzwe n'abantu bakeya nayonye nyihawe nawe mu gihe hari Jean de Poche bampaga itashe abantu no kugera ku 1000 kandi yamaraga igihembwe nta kibazo we akampa 5 agira ngo anyinisiye anjyane mu ibyo bintu bye akadumva yashyiragamo umwete akizira nta nubwo yatumaga kandi ari umuntu utinywa mu rwego rw'igihugu ariko akaza kudushaka buriya abakorera Satani bashyiramo imbaraga nyinshi ariko abakozi b'Imana hari igihe usanga dusinziriye ubu ngubu urebye aka kajagari kari mu isi abakozi ba Satani ubu ntibasinziye bafite ukuntu buriya babipanze bafite ukuntu babipanze ejo bundi ndimo mbisubiramo ndeba ngasoma Daniyeli nkagaruka mu byahishuwe nkavuga ntariko abakozi ba Satani uziko bashobora kuba baturusha gukurikira Bibiliya
Baba fitu kumba panga, ikintu cyose ku kindi, twega tugahita tuvuga ngo disi ngo ntambara ngo Palestine ngo na Israel byarwanye. Hari abantu barimo bakurikira, bari ku murongo ku wundi buriye. Wo nta kintu barimo bakorera kwibeshya. Babiri ariko saba korera Imana ko dusinziriye. Ko dusinziriye. Kandi Satani teknike ye ntabwo azaza ngo avuge ngo umurimo w'Imana mu Burundi urahagaze. Oya. Ahubwo azaza buhoro buhoro. Iyi nzoka ikunda kurya ikintu kizingiyeho mu yitango iki mu kirundi. Eh. Murabona irabanze kazingira hakarizo gusa. Icyo gihe urumva ikintu kiba kikiri libre kikibwira ko nta cyabaye. Igahita yongera ikizinga bwa kabiri. Yagira none ikabizingiye mu tuboko. Yazi kazigiramo intugu ikazifata gutya. Uburakenyagambo yese. Yarangiza nibwo itangira gutamira noneho igatangira guhera ku mutwe imira none. Ntabwo ikimirira rimwe. Nta nubwirwanira kizenguruka. Niyo waba uri mu byatsi ikiri inyuma y'ibyatsi kazenguruka gusa. Iyo tekinike zayo yazirangije. None ubu ngubu mwibaza ko muzumva umuntu yahagurutse ngo ahita avuga ngo umurimo w'Imana urahagaze mu Burundi. Aya ni ukuzinga gakeya gusa. Agahita avuga ngo ariko ibi nta kintu bidutwaye. Se mbona tugihimbaza se. Murahimbaza mwazengurutswe. Imana ibampere umugisha. Kasoreza aha ngaha. Mbifurije gukorera Imana kandi mukabigira ibyanyu mukabishyiramo umwete. Izi ministrizi mwatangiye buri wese mu muryango Imana yamwinjirijemo ni ibintu byateguwe kera ntabwo ari ibitekerezo byawe ahubwo komeza ubaze Imana ngo ni ikiwanteguriye ngihagazemo neza Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.